Kuri site eshatu ziri mu karere ka Rubavu haragaragara ubucucike bukabije ku buryo bazicumbitsemo bavuga ko ari imbogamizi ku mibereho n'ubuzima bwabo. Duhere kuri site ya Nouveau Jeunesse Nouvelle hacumbikiye benshi mu bagore n'abana, kuko usanga abagabo baba bagiye gushaka aho baca inshuro. Bamwe mu bo twaganiriye babwiye Ijwi ry'Amerika ko imbogamizi bahura nazo ari uko ubuyobozi babuza kwisanzura. Uyu ni Uwase Marie Jeannette, umubyeyi w'abana babiri, umwe w'imyaka itatu n'igice n'undi w'amezi atandatu. Turi mu rusengero nyine kandi benshi pe ari kwisunga umuntu akubwira ngo ntago mese ngo turaryama gute nabo mfite kandi nabo batahakwiriye ko na nyine ni ikibazo kandi ibintu byose byaragiye ngiye nafasha abantu gusa ndagenda kuko twari twagiye ahantu mu giti tubona turagwamo hasi turamanuka turaza tuza hano nyine baduhereza ubufasha bwo tuzana hano. Uwimana Farazia nawe ni umukecuru uri mu kigero cy'imyaka 60 wakozweho n'ibiza ava ku buzima bwo muri site butamworoheye habe na gato. Ubwo se waraye ute? Naraye nicaye ndi kurara nicaye do niki gitenye ndi kurara murebe uko nambaye nukuri ku Imana pese nana kubesha kandi nge sinshaka byinshi reba ndashaje ariko kuva nawe nibyo bibazo twanjye tugashiramo nitwe natugashiriramo wanyihera kari ngiti nkajyama ako kamatora nkajyama matora yange yahezemo rwose babankuriye wenda nibyo niyo byaba bike ibyo bampa nagi ibyo. Uwo Marie Christine we afite ikibazo cy'umwihariko kubera ubucucike. Nandwara nawe ukandagira wakandagira n'abantu ngo abandi babaye bushafasha ariko twe ntabwo byigeze butugera. Maze iminsi ngaho urya masi? Ni iminsi itatu. Urya masi n'umwana si? N'umwana. Niko bimeze? Gusa niwe warwaye imba? None wabigenze ute? Akaje nyine kaba kaje. Uretse kuba abaturage badafite aho kuryama hahagije, usanga n'ibyumba bacumbikishijwemo bidahagije ngo bagize utwa barokora babashe kutubika, dore ko hari abava kuri gusiga ake bari guhita bakajyana. Aha niho bahera basaba ubuyobozi kubakemurira ikibazo. Umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Rubavu Deogratias Nzabonimpa washyizweho kuri uyu wa mbere asubiza ko ubuyobozi burimo kureba uko bwakemura ikibazo cy'aba baturage. Hari abazatangira gukodesherezwa kugira ngo bave muri izi site tubona ko ari iz'agateganyo. Nibatangira gukodesherezwa rero bizafasha ko bakomeza kubaho bashakisha n'uburyo bakomeza ubuzima nk'uko bisanzwe, baba badafite ubushobozi bwo kuba bashobora guhita babona amacumbi bibonera amacumbi, aho tuzakomeza kubafasha kugeza ubwo tuza muri iyo midugudu y'icyitegererezo igiye kubakwa. Umuyobozi w'umuryango wita ku mbabare Croix Rouge nawe mu kiganiro baherukana kugirana n'Ijwi ry'Amerika yatangaje ko izakomeza kugoboka abaturage basizwe iheruheru n'ibiza, harimo no kubaha aho kuba. Mu rwego rwo gukomeza kwagura amasite acumbikiye abaturage, kuri ubu hari kubakwa indi site izajya ituzwamo abaturage bafite ibibazo byihariye nk'abagore babyaye vuba, abatwite n'abandi. Mu myanzuro y'inama y'abaminisitiri yateranye kuri uyu wa mbere, yemeje gahunda n'ingamba zo gukomeza gufasha abagizweho ingaruka n'ibiza kandi isaba inzego zibishinzwe guhita zibishyira mu bikorwa. Usibye ibibazo by'ubucucike muri aya masite, hari bamwe mu baturage bateye impungenge n'indwara z'ibyorezo zishobora kubageraho zitewe n'ibiza. U Rwanda rukeneye nibura miliyari 30 z'amafaranga yatuma rubasha kubaka no gusana amazu yangijwe n'ibiza by'imvura mu Rwanda. Muri rusange gusana ibyangijwe n'ibiza byose u Rwanda rukeneye miliyari 130. Ibyo kandi birimo inganda, amashuri n'ibindi bikorwa remezo. Gloria Tushime, Ijwi ry'Amerika, i Rubavu.